tuze kandi mbahe ikaze muri studio za BTL TV nizere ko mukomeje kugubwa neza no kugira ibihe byiza mu gihe ubona gonda BTL TV ikomeje kugenda ibategura ndetse ibagezaho muri kano kanya rero tukaba twerekeje no mu karere ka Gatsibo ikiganiro ni isura nyayo ni isura ya karere ka Gatsibo niyo tugiye kureba muri kano kanya aho tujye kureba byinshi bitandukanye muri aka karere ka Gatsibo na karere kabarizwa mu burasirazuba bw'u Rwanda gendiserite na birusha amaboko kubanga bw'ibyuma ndi kumwe na televizor ndetse na Irene ariko ku bijyanye n'akarere ka Gatsibo birumvikana kugira ngo nkanyuze ntimwongeye kubivuga mbere ku murongo byangora niyo mpamvu twazanye umutumirwa muri studio kugira ngo adufashe kurushaho gutegura neza kutubwira neza uburyo aka karere ka Gatsibo kaba katiga ibijyanye n'imihigo kaba katiga gahunda z'igihugu ndetse n'iterambere kageza ku baturage meya reka tubahe ikaze muri studio za BTN TV murakoze cyane turabashimiye muribwira abadukurikiye hanyuma muhite munatubwira muri make ishusho cyangwa se isura y'akarere ka Gatsibo muri make akarere ka Gatsibo na karere gateye gate kameze gate murakoze cyane kugira ngo tubashimire mwadutumiye kugira ngo tuze tuganire ku iterambere ry'akarere kacu akarere ka Gatsibo rero nige muyobozi wako nitwa Gasana Richard nkaba kuva mu mwaka w'2015 abaturage barangiriye icyizere kugira ngo dukorane tugateze imbere dufite rero n'izina ry'ubutore intore zo mu karere ka Gatsibo twitwaye inkomeza mihigo ngira ngo no umuco mwiza dukoreramo bwo kugira ngo abantu bakorere mu buryo nk'ubwo abakurambere bacu bakoreragamo ariko bwubaka n'ishyaka mu bantu kakaba ari akarere rero nk'uko bizwi gaherereye mu ntara y'Iburasirazuba kakaba ari kamwe muri turindwi tuyigize dufite abaturanyi mu majyaruguru dufite akarere ka Nyagatare mu Burasirazuba twahagira akarere ka Kayonza ndetse na parike y'Akagera ari nayo iduzana n'igihugu cya Tanzania mu majyepfo duhana imbibi n'akarere ka Rwamagana naho mu burengerazuba tugahana imbibi n'akarere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru na akarere rero kagizwe n'imirenge nk'uko n'utundi twose mu gihugu cyacu duteye dufite imirenge igera kuri 14 utugari 69 n'imidugudu 62 kakaba ari akarere kanini kari muri tumwe tunini mu gihugu cyacu kari muri dutatu twa mbere gafite kilometero kare 1,586 kakaba nanone twavuga yuko ari akarere kagifite ahantu hanini ho kuba haturwa kuko ubucucike bukiri hasi ugereranyije n'ahandi hose mu gihugu cyacu aho buri ku baturage 287 murumva yuko bukiri hasi cyane hari rero n'ibikorwa bindi dukora wenda tuza gukomeza tuganira ariko mu by'ukuri kakaba ari akarere gafite imirambi ahanini ni umurambi hakaba hari n'ibibaya ariko tukagira n'ibice by'imisozi imirenge cyane cyane aho duhana imbibi n'intara y'Amajyaruguru za Nyagihanga murenge wa Ngarama Gatsibo ndetse na Kageyo aho naho hakaba hari udusozi turumbutse ariko mu by'ukuri ahanini igice kinini cy'akarere kacu ni ibibaya n'umurambi binatuma n'ubuhinzi bukorwa neza ndetse n'ubworozi arakoze cyane ni Richard Gasana n'umuyobozi w'akarere ka Gatsibo nk'uko yamaze kubibabwira niwe tugiye kubana muri iki kiganiro ubwo abanyagatsibo n'abandi mwese mu gihugu mushaka kugira icyo mumubaza telefone mubona ku masikirini yanyu muraza kuyihamagaraho mutange igitekerezo cy'ifuzo cyangwa se ikibazo ni 0786 6685 3 kandi nakubwira ko kuba dukurikiye uretse bari mu gihugu kuba dukurikiye kuri Star Times kuri Channel 166 mushobora no kudukurikira kuri Canal Plus kuri Channel ya 388 hirya no hino ku isi mukadukurikira kimwe n'abandi mushobora kudukurikira mukoresheje satellite kuri 782 hagataho rero hari byinshi bitandukanye avuze barizwa Gatsibo hari ubworozi turahazi cyangwa se benshi murahazi hari bamwe mu kuri bikoro by'ubworozi ariko munyemerere nk'uko ubworozi ubuhinzi n'ubworozi bavuga ko byuzuzanya cyangwa se nk'uko tubizi byuzuzanya
reka duhire kubijyanye n'ubuhinzi tujya tubona urutoki tukabona ibindi bihingwa bitandukanye reka kubanga bw'ibyuma babanze badufashe gatoya turebe kubijyanye n'ubuhinzi mu karere ka Gatsibo hanyuma umuyobozi w'aka karere aze ahita akomeza tubwira kubijyanye n'ubuhinzi nyuma tugende tureba no kubindi byiciro no kuvuga ngo ngewe uri mu karere ka uri mu mujyi wa Kigali ntacyo ndushije kwiterambere impamvu mbivuga nk'ubu n'urugero umwana wanjye ntabura mata ntabura ikinyomoro ntabura igi ubwo ibyo byose rero navuga ko natwe turiho neza kiza cy'uyu munsi wa none nshima nuko natangiye guhinga umuceri mba mu kazu k'amabati 12 nashakiramo ndetse n'umugore akomaje kumushaka ngira amahirwe umugore azafite imbaraga turafatanya guhinga umuceri tukinzamo ati 40 tutya hano hatageraga umuriro ubuye munsi ndahantu hacana mbaje kongera ubutaka nari mfite ntane mfite ubutaka buri hasi ya gitari hakumfite gitari yuzuye n'impamvu shimira cooperative Coproninde nkashimira nawe buzi bacu badutunganyije kino gishanga iki gihengwa cy'urutoki rero gifite isoko kuko ni bitoki bikunzwe ni bitoki biribwa no kuvuga ngo isoko ryabyo n'abantu duturanye ndetse na n'isoko rya Kigali duhereye mu bukungu ubuhinzi nibwo burangaje imbere imihigo yahizwe muri iki cyiciro muri politike yo guhuza ubutaka hahinga ibihingwa byatoranyijwe akarere ka Gatsibo kerekeje imihigo yako mu buhinzi bw'ibigori ibishyimbo soya urutoki n'umuceri binyuze mu bukangurambaga bwakomeje gukorwa mu bahinzi bakangurirwa guhinga kijyambere bategura imirima neza kandi ku gihe byatumye umusaruro wari wahizwe kuboneka kuri buri hegitari ugerwaho 100%. Muri uyu mwaka umusaruro wa kawa mu karere ka Gatsibo wageze kuri toni 1992.2. Ni umuhigo weshejwe ku kigero cy'110%. Ngewe ndafatamo amafaranga nkatanga iyo mituweli nkabasha kujya kutangirira kuvuza abana banjye nkabasha kubagurira imyambaro y'ishuri habasha no kubahahira igihembwe cy'ihinga 2020 a aha mu karere ka Gatsibo muri iki gihembwe hahinzwe cyane ibigori muri iki gihembwe cy'ihinga a umusaruro wabonetse kuri hegitari ubarirwa kuri toni zigera kuri 3.5 ugereranyije n'uko iki gihembwe cy'ihinga cyatangiranye n'ibihe by'izuba n'izindi ngorane abahinzi bagiye bahura nazo nta washidikanya ko ari umusaruro mwiza nubwo atari wo wifuzwaga. Okay, ngira ngo rero mukaba mumaze kubona kubijyanye n'ubuhinzi nyakwameya ni igice gito turebye ariko umuntu ashobora kwibaza Gatsibo abantu bari bazi kuri ubworozi gusa no gutuza kubugeraho mukanya kaza kuza ariko babonye ko n'ubuhinzi bushoboka uretse n'amashusho tubonye kuba dukurikiye mwabwira iki cyumweru ku cyagatsibo umwihariko dufite mu karere kacu nk'uko mumaze kubibona mu mashusho nuko ari akarere kera akarere muri cyuhinze cyose kirera ariko by'umwihariko nk'uko bizwi hari ibihingwa byatoranyijwe buri karere kagenda kagira umwihariko wa karere kacu rero mu bihingwa twatoranyije kandi bihera neza hari igihingwa cy'umuceri igihingwa cy'umuceri kiri kuri hegitari hafi zirenga 200,000 tunashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu ko bwadufashije kugira ngo bitunganwe kuko byadutwaye amafaranga menshi cyane ariko iyo urebye amafaranga yashowemo n'ibyo abaturage bacu barimo bakuramo birajyanye ndetse hamwe na hamwe usanga abaturage bacu mu by'ukuri barimo bivana mu bukene mu buryo bwihuse hari ibishanga rero bigera kuri bitatu byatunganyijwe igishanga cya Ntende igishanga cya Kanyonyomba ndetse n'icya Rwangingo ibindi bihingwa ni ibigori ibigori we nasubiye inyuma gatoya ku gihingwa cy'umuceri tunashimira umukuru w'igihugu waduhaye uruganda dufite uruganda rutunganya rukana tonora neza umuceri ku buryo uva Gatsibo ujya ku isoko dufite umuceri wa made in Gatsibo dutunganyiriza iwacu ku gihingwa cy'ibigori rero nacyo mu by'ukuri ubona kigwa mu ntege igihingwa cy'umuceri ni igihingwa cyera cyane ndetse byanatumye nk'akarere mu iteganyabikorwa twari twarakoze
mu myaka ibiri ishize twarubatse n'uruganda uruganda rutunganya igihingwa cy'ibigori tukaba dufite uruganda rushobora gutunganya toni zigera kuri 15 ku munsi iyo turebye umusaruro turuka iwacu dusanga urwo ruganda rushobora kuba rwaba ruhagije gutunganya umusaruro w'iwacu muri Gatsibo ikindi gihingwa ni gihingwa cy'ibishyimbo ngira ngo cyo kirasanzwe abanyarwanda baracyitabira cyane ibishyimbo nabyo birahera cyane igihingwa cya soya ni igihingwa kindi nacyo cyatoranyijwe nacyo kera cyane cyane duhinga mu gihembwe cy'ihinga cya B kisa n'ikirimo gisoza igihingwa rero kindi n'urutoki urutoki dufite imirenge itari mikeya yera urutoki ngira ngo n'abaturage murabiboneye urutoki rwiza kandi bitoki binini cyane ndetse tunateganya yuko mu myaka 5 igiye gutangira nyuma y'uyu mwaka gutangira n'umwaka utaha turateganya kubaka inganda zigera kuri 3 uruganda rw'ibitoki tukubaka uruganda rutunganya neza umusaruro w'ikawa nk'igihingwa ngengabukungu kuko nacyo gihari nyuma yo kugira inganda zitonora zigatunganya ariko mu buryo budahambaye cyane ikawa kuko uyu munsi dufite inganda nto zitonora ikawa zigera kuri 17 izo bita washing stations aha rero turashaka no kubaka uruganda rw'igihingwa cy'ikawa ku buryo ikawa izagiva mu karere kacu ijya ku isoko mpuzamahanga nta handi banje kunyura turateganya kandi no kubaka uruganda rutunganya amata ibikomoka ku mata kuko akarere kacu uretse ubuhinzi hakorerwamo n'ubworozi muri ya mirambi nagiye mbabwira myiza cyane izo abantu bakunda kwita za farms ari mirenge rero ifite iyo mirambi minini murenge wa Rwimbogo ukora kuri parike y'Akagera murenge wa Kabarore ndetse n'umurenge wa Ngarama n'ahandi ariko mu karere ukagenda uhasanga ubworozi bw'inka cyane cyane bukomoka kuri gahunda nyakwa Perezida wa Repubulika yagejeje ku Banyarwanda yagira inka abaturage bororera mu biraro kandi bakorora neza bakabona umusaruro ibi byose rero byatumye tutekereza turavuga tuti Gatsibo nk'akarere kari hagati ya Nyagatare na Kayonza kandi natwo tworora twubatse uruganda rutunganya ibikomoka ku bworozi ku matungo rushobora kuba rwatanga umusaruro ibyo rero nibyo duteganya muri gahunda y'iterambere ry'akarere kacu ariko mu byukuri amata dufite amakusanyirizo agera kuri 5 kandi tubona ko hahagije ndetse n'izo n'ayo makusanyirizo y'ikawa na bwe 17 ndumva rero ari ibyo bijyanye n'ubuhinzi ariko hari n'ibindi bigenda bikorwa bitari ubuhinzi gusa ubuhinzi usanga ari bwo bwiganje mu karere kacu kandi abaturage bishimira kubukora kuko buri muntu wese ugerageje kugira icyo akora kugira icyo ahinga arasarura kandi akasarura ashobora kuba yarya agasagurira n'amasoko. Arakoze cyane arakoze umuyobozi w'akarere ka Gatsibo bwana Richard Gasano turi kumwe muri studio zacu yaranakomuje kubijyanye n'umukamo cyangwa se ku ruganda ruzajya rutunganya amata reka kubanga bw'ibyuma bite banadufasha tubaze turi kubijyanye n'ubworozi muri aka karere ka Gatsibo. Za gakondo zari nka z'umurato ukayikunda kuko ari nziza ikaguha amata make yaciriritse atunga abana n'umuryango ndetse izuba ryava babana mukabaha amazi kubera yuko nta zabaga zifite izi rero zitandukanye na za zindi cyane kuko izizo ni business ni agafaranga kuvuga ngo iyo ibyaye uba utangiye kwizera ko mu mufuka hari ikintu kiri bugemo mu byukuri iki gikorwa cya zasora ni igikorwa kigishimishije cyane twishimiye nk'aborozi kandi nk'abanyamuryango b'ikoperative twajyaga mbereho bitaraza twakoreshaga umuriro mwinshi gukonjesha amata kuko niyo twaba twajimije amata yakonje n'ubundi wa muriro hari amayinite agende kubera ko ya mota ihora ihinda aya mahirwe aza gusa naho tuyungutse izisora mubona nitwe bahisemo kuko ku mashanyarazi hano gukonjesha mu kwezi twatangaga amafaranga 450,000 mu kwezi murumva agaciro k'ayo mafaranga ko ari amafaranga menshi cyane ni igikorwa gishimishije cyane mu buryo iyo izuba riva nk'uku nguku
tuba dufite umuriro uhagije hano ushobora gukonjesha ari ya mata kandi noneho tukanacana. Kabari mumaze kubibona kubijyanye n'ubworozi mwari mwanabikomejeho me ariko mungira ndicyo mwakongeraho kubijyanye tubonye ko ari n'ama cooperative ubwayo byafashije kwiteza imbere. Narakoze ubworozi ni igikorwa ni ikintu turimo dukora kandi dushaka kugira ngo twongere tubishyiremo imbaraga b'ubworozi nk'uko uriya muturage yavugaga abantu bari bamenyereye inka inka kuvuga ngo ni nziza z'amahembe zo kurata ariko uyu munsi ubworozi turimo tujyamo ubworozi buvuguruye n'ubworozi butanga umukamo n'ubworozi butanga amafaranga ku buryo uworora atabibonamo nka luxe cyangwa se ibintu byo kwishimisha gusa ahubwo avuga ati ni igikorwa ndimo nkora kizankiza na kivamo nkaba nakiraga n'abana banjye bakagikora neza nibwo bworozi turimo rero dudashimira minisiteri ibifite mu nshingano y'ubuhinzi n'ubworozi hari byinshi turimo gufatanya gufasha abaturage bacu gahunda zo kuvugurura amatungo dutera intanga kugira ngo mu by'ukuri nka zigende tuzivugurura hari ugutunganya inzuri dutera ubwatsi butanga umukamo hari ubwatsi twatangiye gutera mu by'ukuri iyi nka ziburishije zishobora kuba zakuba umukamo hafi gatatu ndetse ubwo bwatsi ngira murabizi yuko tugira n'ikibazo cya kizuba ryinshi cyane ryari mara hafi amezi atatu cyangwa ane ubu twatangiye no kwigisha aborozi bacu uburyo ki bwa bwatsi butabapfira ubusa buba bwabonetse mu gihe cy'imvura noneho bukatunganywa hari uburyo butunganywa bukabikwa ushobora kuba bwamara n'imyaka ibiri cyangwa itatu buri mu kuzimu noneho mu gihe cy'izuba bakaba babutaburura bakabukuramo bugatunga amatungo kandi usanga inka zikunda ubwo bwatsi cyane ikindi ni ikijyanye kugerageza kubaka nk'uko nababwiraga inganda zishobora kuba zafata wa musaruro cyangwa se amakusanyirizo ashobora kwakira wa musaruro w'amata kugira ngo umuturage uko umusaruro wiyongera amata atazamupfira ubusa akavanamo no kuba atishimye aha rero aya makusanyirizo tugenda tuyagira hirya no hino mu mirenge ku buryo abaturage uretse ayo banywa bahita bayajyana ku makusanyirizo amata akaba yahamara nk'umunsi cyangwa se umunsi n'igice hari rero n'imodoka zitwara ayo mata Nyagatare hari uruganda ruyatunganya cyangwa se rushobora kuba rwayongerera igihe yamara atari yagira ikibazo akanapakirwa rero azanwa i Kigali ibyo byose bituma umuturage ukora ubworozi avuga ati reka nongere umukamo ariko mfite n'aho nkujyana ibindi rero ni ibijyanye n'ubuvuzi twashyize imbaraga cyane mu bintu by'ubuvuzi kugira ngo mu by'ukuri umuturage atazagira igihombo kubera yuko inka ze zitavuwe ngo zitabweho ndetse ubu ngubu twatangiye no kubashyira muri gahunda yo kugira ubwishingizi umuntu akagira ubwishingizi bw'inka inka zacu zirenga hafi 80 ubu kimwe cya kabiri kinarenga zamaze kugera mu bwishingizi ku buryo n'uwagira ibyago akaba yapfusha inka mu by'ukuri atagira igihombo ahubwo sosiyete z'ubwishingizi zishobora kuba zabishyura ibyo byose rero bituma ukora uyu mwuga yumva wishimiye ku buryo bitatuvuna natwe cyane. Arakoze cyane Meya. Reka noneho turebe kubijyanye nk'uko maze kubigaragaza uyu mukamo uyu musaruro uboneka mbere twe twahire kubijyanye n'ubuhinzi ibi byose nibyo biganisha umuturage wa Gatsibo aho ari kugeza ubu kuri ya mibereho ye ya buri munsi bikamufasha n'uburyo ashobora kwibonera ya mituweli n'ibindi byose bitandukanye kubanga bw'ibyuma nagira ngo mudufashe Trezor dufashe utujyane ku bintu bijyanye n'imibereho myiza y'abaturage b'akarere ka Gatsibo gahoza hijisho ku isonga hahizwe gukomeza kuzamura imibereho y'abaturage bakennye kurusha abandi binyuze muri gahunda za VUP ubudehe na Girinka ndetse no kubakira amacumbi abaturage badafite aho baba kandi aha imihigo yari yahizwe yose yeshejwe ku kigero gishimishije amazu twari dutuyemo ntabwo yarashimishije
yaramazu yadusenyukiyeho yaramazu kwa yabonye muri 98 nari amazu ya mbere ariko yaramaze kudusenyukiraho ariko tubonye anga yatwarishimye twaranezerewe cyane mugiye mudushimira perezida wacu intore zirusha intambwe ntagiye tutazahora tumushimira muzamubwire muti warakoze mubyeyi mwiza sinzi ukuntu twabivuga turishimye cyane aduhojeje amarira Kwicaraga ducucitse cyane ku buryo ku ntebe hicaragaho nk'abantu batanu bigatuma umuntu atumva neza isomo tukaba dushimira cyane ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo Ubuhamya bw'abarezi n'abanyeshuri kuri TTC Kabarore ahubatswe dorotoire bwumvikanisha neza ibisubizo aya macumbi yazanye. Najyaga nko kuba ngiye kwibutsa abana amasaha yo kujya muri class gukomanga narakomangaga ariko gusohoka bigasanga bibayemo nk'imvururu ariko ubu ngubu ndakomanga ha abana bamwe bagasohokera ha abandi haruguru ugasanga nyine ibintu byose barisanzuye. Intego yacu ni ukurinda ibyo dufite nibizaza tukazabona kuno twongera kuri bya bindi twari dufite Okay ngira ngo rakoze cyane uyu munyeshuri uburyo wabigarutseho ati biciraga mu bucucike ubu ngubu bameze neza bacyo amashuri tubonye ku mubyeyi hari bivuga ngo mibero hari meze nabi badafite aho gutura mazu yarabasenyukiyeho ariko mubonye amazu y'icyitegererezo ibi bigenda bizamura isura y'imibereho y'umuturage isura igenda izamuka iba nziza aha rero meya wenda tugaragaje bike hano ariko ku miyoro myiza abaturage Gatsibo duhereye kuri biri yihagazete imibereho myiza y'abaturage mu karere kacu nubwo twari duhereye ku bukungu buryo bukungu budafite abaturage babayeho neza nabwo buramba ariyo mpamvu rero twashyize imbaraga cyane mu mibereho myiza ndetse nko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari igice kinini cy'ingengo y'imari yacu kiri mu mibereho myiza hafi 56% by'ingengo y'imari twari dufite muri uno mwaka yagiye cyane mu mibereho myiza aho twibanze cyane ku buryo umunyarwanda abayeho ese atuye ate aryamate mu by'ukuri environment ye arimo imeze ite ibi rero byatumye dutekereza ku miturire gahunda y'igihugu cyacu y'imiturire ngirango irasobanutse uburyo abantu bagomba gutura bagatura mu midugudu hari imidugudu ntangarugero twagiye twubaka hirya no hino mu karere kandi turacyakomeje ariko mu by'ukuri twasanze hari n'abaturage mu karere kacu batari bafite aho baba bacumbitse cyangwa se bacumbikiwe aho muri uno mwaka twari twabaruye imiryango igera kuri 448 tugomba kubonera amacumbi yari ingengo y'imari nini yashoboraga kuba yajya mu bikorwa remezo nk'uko abantu bakunda kubikora ariko turavuga tutireka tubanze dukemura ikibazo cy'imibereho myiza ubu iyo miryango yose uko kwezi kurarangira buri umwe afite icumbi kandi ryiza nk'ayagiye agaragara kuri ekra hariya hari rero n'ikibazo kijyanye n'ubwiherero ababaga badafite ubwiherero kandi muzi yuko isuku ari ingenzi mu iterambere iryo ariyo ryose twari twabaruye abagera ku 2000 badafite ubwiherero ubu bose twavuga yuko mu karere kacu yego ubu igisigaye ni ukubunoza bukaba bumeze neza ariko ubwiherero mu ngo zose burahari hari ibijyanye no guteza imbere imibereho y'abaturage ariko binyuze muri gahunda zo kubateza imbere abenshi bazi nka VUP irimo ibyiciro byinshi hari abakecuru n'abasaza n'abandi bantu batishoboye babona inkunga y'ingoboka bemerewe n'umukuru w'igihugu itunyuraho rero tukayibagezaho ya buri kwezi hari abakora imirimo y'amaboko bagahembwa ni imirimo mu by'ukuri tubona irimo hindura n'isura y'akarere kacu tuba dukemura ikibazo cy'imibereho myiza ariko tubona n'ibikorwa remezo ahenshi baba bakora imihanda banubaka n'ibindi bikorwa remezo hakabamo kandi n'ikindi cyiciro cy'abantu bahabwa amafaranga y'inguzanyo
umuntu agahabwa inguzanyo y'amafaranga 100,000 na amafaranga menshi mu byukuri tubona amaze guhindura imibereho y'abanyarwanda benshi urugero nk'iyo umuntu afasha amafaranga 100,000 akayashora mu buhinzi mu gihembwe kimwe gusa ashobora kuyakuba inshuro zigera kuri 6 ibi rero byose n'izindi gahunda zijyanye na girinka gahunda ya girinka turimo tugera hafi mu nka zikabaka 5,000 tumaze gutanga mu karere kacu zire mu miryango zikemura ikibazo cy'imirire mibi abantu banywa amata ariko abantu bakabona n'ifumbire kugira ngo nabwa butaka nubwo ari bwiza ariko bukomeze kugira iryo reme ry'ubwiza bwaryo ibyo byose tukanabyunganira rero duteza imbere n'ireme ry'uburezi ireme ry'uburezi ni ikintu gikomeye cyane guhera ku bana bo mu kibura mwaka zira zitwa zikunda kwitwa materineri kugera muri secondaire tunashimira umukuru w'igihugu wemereye abanyarwanda kwiga kandi mu byukuri bigira ubuntu cyangwa se biga leta ibishyurira ubu noneho ngira ngo nishimwe rikomeye ko nyuma yuko tumaze igihe dufite ikibazo gikomeye cy'ubucucike aho usanga abana mu ishuri bari hejuru y'abakwiye kuba barimo araho dusanga abana 60-70 ubu muri uno mwaka w'ingengo y'imari ndetse n'utaha turasoza igikorwa cyo kubaka ibyumba byose bikenewe twari twabaruye ibyumba bigera ku 100,000 byose umukuru w'igihugu yarabitwemereye udufite n'ingengo y'imari yo kubyubaka twaratangiye hamwe namwe kubyubaka ku buryo abana bari bafite ubucucike bukomeye mu bigo by'amashuri buza kuba burangiye ndetse n'abakoraga ingendo ndende aho usanga umwana akora hafi 10 km hamwe na hamwe binarenga kugenda no kugaruka binatuma habaho ibintu bijyanye no guta amashuri bagiye tubona ibipimo by'abana bata ishuri bizamuka mu karere kacu ariko mu bushakashatsi buto twakoraga nuko umwana yakoraga urugendo rurerure agakora 10 km yagenda iminsi 2 mu byukuri imbaraga zigashira akaruha bikaba byatuma yasiba kandi iyo umwana asibye mu ishuri murabizi ko ireme riba rigabanuka ubu rero icyo kibazo tugiye kukirangiza ku buryo mu myaka izakurikiraho uhereye umwaka uzakurikira utaha tuzatangira kujya noneho mu mashuri y'imyuga kugira ngo nabwa bumenye ingiro tugire abanyeshuri barangiza amashuri batajya ku isoko gushaka akazi ahubwo bajya kwihangira mu buvuzi naho ntabwo twahibagiwe ni sekiteri ikomeye cyane ijyanye n'imibereho myiza ibigo nderabuzima muri buri murenge nk'uko gahunda y'igihugu ibidusaba turabifite ndetse binarenga dufite ibigo nderabuzima bigera kuri 19 mu karere kose ubu noneho turashaka no kugira amavuriro mato aciriritse yitwa poste de sante muri buri kagari aho tumaze kugeza 45 kuri 69 tugomba kubaka kandi nabyo turateganya yuko umwaka utaha tuzaba twabirangije gahunda ya mituelle de sante kugira ngo abaturage bajye muri ubwo bwishingizi hatagira umuntu urwara ngo agume mu rugo uburwayi bushobora kuba bwamuzahariza mu rugo avanemo n'urupfu ibyo byose turabikangura aho usanga abaturage babyitabira cyane rwose ibi byose rero tubijyanisha n'isuku kugira isuku hose ni ihame kugira imibereho myiza n'ubukungu nta suku ntabwo biba bijyanye aho twatangiye kuvugurura amasantere y'ubucuruzi abantu bagatozwa gukaraba icyorezo cya coronavirus ngira ngo cyana garagarije abantu benshi yuko gukaraba ari ngombwa ubu ni ugufatiraho tugakomeza n'amazi rero ubwo nitugera ku bikorwa remezo by'imihanda amashanyarazi n'amazi nabyo ndaza kugira icyo mbibabwira hari imibereho myiza mu by'ukuri njye navuga yuko abaturage b'akarere ka Gatsibo ntabwo babayeho nk'uko turabyifuza mu cyerekezo cy'igihugu ariko babayeho neza kandi bidafite icyo bitwaye Urakoze cyane Meya munabikomojeho n'ubundi kubijyanye n'ubuzima mu kanya gato turaza no kwita turebe se n'izihe ngamba nk'uko zafashwe mu gihugu ndetse no ku isi muri rusange zo kurinda icyorezo cya COVID-19 turaza kureba Gatsibo uko mwabyitwemo muri gahunda ya lockdown cyangwa se yaguma mu rugo n'uko muri kubyitwaramo ubu harimo ibikorwa byinshi byagiye bikomorerwa cyangwa se bifungurwa bikongera gukora mbere yuko tubireba kubanga bw'ibyuma mu kanya mwabonaga berekana amashusho ajyanye n'ubundi n'ubuzima reka turebe gatoya kubijyanye n'ubuzima Trezor wadufasha kubanga bw'ibyuma uyu mwaka wa 2019-2020 hahizwe umuhigo wo guhangana n'indwara z'ibyorezo zibasira abaturage zaba izandura n'izitandura
cyane cyane indwara y'umwijima yo mu bwoko bwa hepatite C. Haje kuza gahunda yo kuza kwipimisha. Hamaje kwipimisha basanga mfite hepatite C. Hanyuma ubwo baje kunkurikirana bampa imiti hepatite barayimvura. Ni ukuvuga ngo ntabwo nigeze nica gahunda nakurikiranye gahunda y'umuganga yari yampaye ndayikurikira neza kandi ndangirangiza. Ndangiza nkizi. Meze neza nta kibazo mfite. Ubu ndakora nta kibazo mfite ahubwo ndashima. Ndashima Leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda yo kugipima abantu kuko ubundi hari igihe ubu yahungura muzima kandi urwabitabizi. Hahizwe kandi gukomeza kwagura ibitaro n'ibigo nderabuzima bitandukanye muri aka karere hagamijwe gukomeza kunoza serivisi z'ubuvuzi zihabwa abaturage. Hahizwe kandi gukomeza gukangurira abaturage kwishyura ubwisungane mu kwivuza kugira ngo umuturage wese abone ubuvuzi bwihuse kandi bumuhendukiye. Kugera ubu ibi byose bigeze ku rwego rushimishije. Gusa ariko ntitwavuga ibi byose tudahereye ku cyorezo cya coronavirus cyugarije isi n'u Rwanda by'umwihariko. Kuva iki cyorezo cyatangira kuvugwa mu gihugu cy'Ubushinwa, ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bwatangiye gushyiraho ingamba zo kurinda abaturage no gushyira mu bikorwa ingamba zagiye zishyirwaho na Minisiteri y'Ubuzima. Ndetse hakanakorwa igenzura mu baturage ngo harebwe uko izi ingamba zubahirizwa. Kugeza ubu ibi bikomeje gutanga umusaruro ushimishije, dore ko nta muturage n'umwe uragaragaraho iki cyorezo muri aka karere ka Gatsibo. Ubwisungane mu kwivuza Mutuelle de Santé mu karere ka Gatsibo nabwo bwakomeje gushyirwamo imbaraga zidasanzwe ku buryo kuri ubu ubwitabire bugeze ku kigero cya 87%. Ibyiza bya Mutuelle bituma umuntu adatanga amafaranga menshi yaje ku bitaro kwivuza. Kuyo umuntu arwaye adafite mituweli ashobora no kugira isoni ati sinjya kwa muganga kuko n'ubundi nta mituweli mfite akaba yanapfa. Mu bindi bikorwa byo guteza imbere urwego rw'ubuzima mu karere ka Gatsibo, hakomeje kubaka ibikorwa remezo bishya no kwagura ibisanzwe mu bitaro n'ibigo nderabuzima. Mu bitaro bya Kiziguru ni hamwe mu hari gukorwa imirimo myinshi yo kuvugurura inyubako no kubaka izindi nshya. Ku kigo nderabuzima cya Rugaramaho inzu y'ababyeyi nshya yamaze kuzura, ubu irakoreshwa kandi yazanye impinduka zishimishije mu mitangire ya serivisi. Tumaze kuyibona byaratunejeje kuko haruguru hari hato ugereranyije n'aha ngaha. Wasangaga ababyeyi barimo babyigana nta bwinyagamburiro bafite. Isuku iri aha ngaha n'isuku yari haruguru biratandukanye. Ruguru hariya ibitanda byaho n'uburyo twacurikanaga ku gitanda ntago bihwanye n'aha ngaha. Aha ngaha urumva ko hari n'umwuka mwiza, hari umwuka muzima, uko biri biratandukanye, bifite itandukaniro. Mu bikorwa by'indashyikirwa abaturage mu mirenge itandukanye biyubakiye. Ngira ngo mwabibongere rero ku bijyanye n'ubuzima, mwari mumaze no kubikomozaho, murafata akanya gato mutubwire none ku bijyanye na coronavirus by'umwihariko mu karere ka Gatsibo, kuko u Rwanda kimwe n'ibindi bihugu ku isi twatewe n'iki cyorezo kandi ingamba zirafatwa, nubwo aratuzibonye zimwe mwafashe ariko bigeze ubu. Murakoze cyane. Icyorezo cya coronavirus ngira ngo nibyo koko cyateye kidateguje icyorezo icyo ari cyo cyose, kandi mu by'ukuri natwe nk'akarere ndetse n'igihugu cyakomye mu nkokora byinshi, cyane cyane mu bikorwa by'iterambere twari twarateganyije. Kubera yuko uburyo icyo cyorezo cyari kimeze byasabaga yuko abantu baba batari hamwe, ndetse muzi yuko twagize n'igihe cyo kuba mu ngo, nubwo inzego henshi twebwe twabaga turi mudukurikirana ko ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza ririmo rikorwa neza. Ibi rero wenda ku bijyanye n'ubukungu bw'akarere hari ibyadindiye, ariko nanone kudindira ni kimwe no kongera kugira izindi ngamba zo kwihuta kugira ngo uve mu ngaruka z'icyo cyorezo mu ndimi z'amahanga bita recovery, uva mute. Ubu ni byo turimo dukora, aho nyuma y'uko hafunguwe ibikorwa bimwe na bimwe mu karere kacu, urujya n'uruza rwarakomeje, aho ibikorwa bimwe by'ubwubatsi byatangiye, ndetse n'ibikorwa bike bihuza abaturage nabo bake nk'amasoko, ubucuruzi no guhahirana nabyo byaratangiye. Ariko nanone hari amabwiriza y'ingenzi tugomba kwitaho bijyanye no guhana intera abantu bari hamwe, nk'uko bimeze hano tumeze abantu bari hamwe ntibegerane,
kuko mu byukuri cyorezo cya coronavirus ntabwo kigenda ahubwo umuntu ashobora kukigenda nakagihundi ibyo twagiye tubikangurira abaturage rero kandi ahanini byagiye byubahirizwa hari ugukaraba nkuko mwagiye mubibona cyane cyane ahantu hahurira abantu benshi kugira ngo umuntu niba hari ubwandu afite kuri we abe yakaraba ndetse no kuba yakwegera abandi amaze gukaraba bishobora kuba biri mu kuntoki ze hari gahunda yo kwambara udupfukamunwa nayo twatangiye rwose kandi tunashimira n'abaturage bacu ko bayitabiriye cyane iyo ugeze mu masoko usanga abaturage bambaye udupfukamunwa muri za centre z'ubucuruzi nubwo hari bake usanga batashaka kubyumva cyangwa se baba banabiza ariko bakabikora nkana ntiba bambara udupfukamunwa kandi mu by'ukuri bari ahantu hahurira abantu benshi dukomeza rero kwigisha tufite ubuyobozi bwigisha kurusha gushaka guhana cyane gusa iyo umuturage yigishijwe kenshi ntashake kugira ngo ajye mu murongo usanzwe cyangwa ukwiye ibihano nabyo bihari biteganyijwe birimo amande cyane cyane niyo dukoresha muri kino gihe ariko usanga twigisha cyane kurusha uguca amande abantu kuko imiyoborere ishingiye ku kwigisha abaturage ariyo ikwiye gushyirwa imbere mu gihugu cyacu cyangwa dusabwa kugira ngo ariyo ishyirwe imbere hashyizweho rero n'amatsinda ku rwego rw'akarere izitwa za command post zigisura imirenge kujya gusura amasoko duhuriyeho n'inzego z'umutekano ndetse n'inzego z'ubuvuzi ibi byose tubikorera hamwe dufatanyije kandi mu by'ukuri tunashima n'Imana ko mu karere kacu nta muturage wari wagaragaraho icyo cyorezo ubwo ni ugukomeza ubwirinzi no gukomeza kubahiriza ziriya ngamba twavugaga tubikangurira abaturage kugira ngo bumve yuko icyorezo kitari cyarangira nubwo hafunguwe nta kwirara tukamenya yuko icyorezo kigihari ngira ngo nubwo ubu haracyaragaragara mu gihugu cyacu cases cyangwa se abantu bagaragara ko barwaye ibyo byose bitugaragariza yuko igihari hari ibihugu duhana imbibi kigaragaramo kandi muzi yuko hari amakamyo yinjira karere kacu gahana imbibi n'aka Nyagatare nk'uko nabibabwiye umupaka wa Kagitumba utwoherereza abantu hari abaturuka Rusumo baza bakomeza bajya i Bugande ibyo byose na gahunda zo kwitondera ayo makamyo yose n'abayatwara tuyarimo neza ngira ngo niyo mpamvu tutari twagira kesi nini murakoze cyane reka twite ducunguza uburyo umwete umwanya dusigaranye ntabwo ari munini reka twerekeze none ku bijyanye n'ibikorwa remezo reka nsubire ku buhanga bw'ibyuma Tresor ngira dufashe turebe ku bijyanye n'ibikorwa remezo muri aka karere ka Gatsibo mu bikorwa by'indashyikirwa abaturage mu mirenge itandukanye biyubakiye ku isonga twavuga nk'ibiro by'abunzi ku rwego rw'umurenge abaturage biyubakiye mu murenge wa Ngarama bakoresheje imbaraga zabo mu muganda ibyasabaga ubushobozi bw'amafaranga kandi nabyo abaturage barateranyije barabigura igikorwa cyuzura cyose kivuye mu baturage ubwabo mwari mwashyizeho uko batashye inzu uyu munsi n'amazina nimushaka mwongereho ngo nicyo cya mbere mu Rwanda mu murenge wa Kiziguro mu kagari ka Rubonaho abaturage biyubakiye stade kwibohora igizwe n'ikibuga cy'umupira w'amaguru gifite na tribune ni ukuvuga aho abareba umupira bashobora kwicara ni igikorwa abaturage b'akagari ka Rubona batekereje nyuma yo kubona ko aka kagari gafite urubyiruko rufite impano z'umupira w'amaguru zikeneye kuzamuka centre y'urubyiruko aho urubyiruko rushobora kwidagadurira ndetse rukajya ruhakurikiranira inyigisho zitandukanye zirugenewe zaba zijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kwihangira imirimo n'ibindi uyu muyoboro w'amazi ndetse bakurura amazi bayageza mu ngo z'abaturage binyuze mu bikorwa by'umuganda ndetse n'amafaranga bakusanyije mu mihigo ijyanye n'ibikorwa remezo hahizwe kugeza umuriro w'amashanyarazi mu bice bitandukanye by'akarere hibandwa ku hari ibikorwa bifitiye abaturage akamaro tutirengagije n'abaturage barimo n'abahawe amashanyarazi aturuka mirasire y'izuba iyo tuvuze amashanyarazi kandi buri wese ahita atekereza no ku mazi meza muri uyu mwaka nyuma y'uko umuyoboro w'amazi wa Gihengeri Nyagihanga Ngarama Gatsibo Gitoki Kabarore umaze kuzura amazi meza yageze ku baturage bashya 36,740 imirimo yo gusana indi miyoboro y'amazi kandi nayo ubu yararangiye aya mazi ni igisubizo kuri twe ubundi twanywaga amazi mabi tukagomba guteka ubundi tukiyambisha za siro tugashyiramo
ariko ubutumwa amazi meza bose pe twavomaga mu mariba ibinamba amazi mabi no mu cyambu none ubutoka twishimye kuvoma rugina turishimye cyane mu bikorwa remezo kandi hanubatswe ruhurura nini itwara amazi yasenyeraga abaturage mu isantere y'ubucuruzi ya Kabarore ifite uburebure busaga ibirometero bitatu n'icyo kimwe ku rwego rw'umuhigo twarahise ko tuzakora 50% y'umushinga wose 50% twarayirenze ahubwo tugeze kuri 45% akarere ka Gatsibo kandi kari kahize gusa n'imihanda y'imigenderano ihuza ibice bitandukanye by'aka karere uyu ni umuhigo nawo weshejwe ku kigero cy'100%. Okay, meya ni kuri ya rero kuba dukurikira ndababibonye kubijyanye n'ibikorwa remezo bitandukanye mwagira icyo mungira kuvuga kuri biriya byavuzwe cyangwa se abaturage bagaragaje. Ya ibikorwa remezo navuga yuko mu karere kacu duhagaze neza ntabwo turagira aho dushaka ariko tumaze gutera intambwe ishimishije. Ibikorwa remezo dufite tubibona binyuze mu buryo bubiri uburyo bwa mbere no uburyo bwo kwishakamo ibisubizo ngira ngo ko n'umwimerere nyarwanda aho abaturage binyuze mu muganda bakora ibikorwa bitandukanye twagiye dukora ibikorwa byinshi byiza birimo inyubako zikorera amabunzi birimo za stade mu rwego rwo kugira ngo tugire abanyarwanda bafite ubuzima bwiza bakora siporo ngira ngo biri no muri gahunda y'igihugu cyacu aho buri kagari kagomba kugira ikibuga cy'umupira cyangwa se ikibuga gishobora kuba cyakinirwamo hari ibijyanye no kubaka ibiro by'utugari ndetse n'ibiro by'umudugudu hari byinshi byajya bikorwa mu muganda nashobora kurondora harimo n'imiyoboro y'amazi ibyo rero nko mu mwaka ushize twasanze umuganda binyuze muri ibyo bikorwa byonyine warinjije hafi miliyoni zigera kuri 300 mu karere na amafaranga menshi cyane biba biturutse mu maboko y'abaturage ibindi bikorwa remezo rero nibyo twunganirwa n'igihugu cyacu ndetse n'ibituruka mu misoro mike igenda iboneka aha navuga nko kwegereza amazi abaturage twagiye dukora imiyoboro itandukanye ngira ngo cyari ikibazo gikomeye mu ntara y'Iburasirazuba aho mu myaka 5 ishize abaturage babona amazi meza bari kuri 64 uyu munsi tukaba tugeze kuri 74 twongeye 10 ryose ku ijana ariko hari n'indi miyoboro turimo kubaka umuyoboro wa Rwanda barasa turimo turasoza tunagura umuyoboro wa Gihengeri ari imiyoboro ya Minago umuyoboro wa Minago ubwo nago mvuga imirenge izagenda ajyamo ariko ni myinshi hari umuyoboro wa Biyanga twafatanyije na Jaika iyo miyoboro yose turateganya yuko mu gihe cy'umwaka kiri imbere izaba yuzuye ku buryo abaturage bacu babona amazi meza baziyongera bakagera hafi kuri 88% ariko intumbero dufite mu myaka 5 iri imbere nuko tugera ku 100% abaturage bakabona amazi meza hari imishinga myinshi duteganya gukora kubijyanye n'amashanyarazi naho nabwo twasigaye inyuma hari imiyoboro myinshi twagiye dukora y'amashanyarazi hari n'igikorwa ubu ngubu aho mu myaka 5 ishize abaturage babonaga amashanyarazi bari bafite amashanyarazi bari kuri 19% uyu munsi tukaba tugeze kuri 43% ntabwo ari heza cyane ariko naho kwishimira intambwe tumaze gutera turateganya rero mu myaka iri imbere 2 cyangwa 3 kubaka hafi ibindi birometero bigera kuri 80 bya line z'amashanyarazi cyangwa 100% aho twumva mu myaka 5 tugomba gutera intambwe tukagera hafi kuri 80% ku baturage babona amashanyarazi ubwo nakomoka ku mirasire ndetse nandi tubona kuri grid imihanda nayo mu byukuri mu karere kacu hageze ni imihanda myiza dufite imihanda nyabagendwa kubera na wa murambi nababwiraga ariko yanakozwe neza kandi tunishimira ubu abaturage bacu imihanda itukura mubona ntago bakiyishimiye ntibayishaka aho twatangiye gutegura gukora imihanda ya kaburimbo mu mwaka utaha tuzakora ibirometero bigera kuri 30 bya kaburimbo abaturage baturiye Kiramuruzi Murambi Gasange na Muhura biteguye kwakira umuhanda w'ibirometero 30 hari n'indi rero turimo dukorera inyigo ujya Muhura ijya rwuza Rwimbogo aho duhurira na Kayonza za Rugarama ni imihanda turimo dukora inyigo kugira ngo tuzashyiremo za kaburimbo indi mihanda rero dukora niyo muri VUP yindi itanga akazi abaturage bagakora imihanda kandi bakabona n'amafaranga ashobora kuba yabavana mu bukene ibyo byose
nta kindi twaba tubikesha no ubuyobozi bwiza dufite mu gihugu cyacu tudashobora kuvuga yuko harundi ubiturangaje muri Senya kwa Perezida wa Repubulika niwe udushoboza kugira ngo ubushobozi bwose buboneke imibereho abaturage bafite izamuke imere neza ariko natwe tukaba intore aho turi tukahamubera kugira ngo mu byukuri bira bikorwa remezo dukomeze kubirinda tubisigasire bitazaducika ejo tukaba dushakisha ibindi Murakoze cyane kubijyanye n'ibikorwa remezo mu karere ka Gatsibo hari bamwe mu baturage ariko nanone usanga bagenda bakubwira bati turagenda tugirana utubazo hari uburyo mukemura ibibazo by'abaturage hari message nose mbona n'abantu badukurikiye ubwo bari Gatsibo hari ikibazo twigeze no kukibaza mu nkuru twakoze hano ku bantu b'ibirombe bavugaga ko bafitanye utubazo wende umwanya ushobora kuza kuducika nose mbona bohereza ubutumwa bamwe Tresor dufashe ujye kuri iyo nkuru y'ibirombe turebere I Gatsibo ku gatoya twumve ku baturage cyo bavugaho hanyuma wenda meya tubwiraho byabigeze ko rero baturage bamwe bavuga ko barengana ubicyanze gukemuka ibibazo by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda bikomeje kugenda bigaragara hirya no hino ubicyanze gukemuka bamwe bibaza impamvu cyananiranye kiragaragara mu murenge wa Kiziguro n'uwa Rugaramani mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda ni koperative yitwa Abadatengwana ba Kiziguro aho bavuga ko itari kuvuga rumwe na company cyangwa se societe ya runa Amakuru yatangiye kuba mabi mu gihe cya COVID-19 muri gahunda ya guma mu rugo bw'abakozi bamwe batangiraga kubwirwa ngo batahe maze iyi koperative igarutse ngo isange company ngo ibibazo byabaye birebire babakuyemo n'ibisimu babisibye tariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka ibibazo byongeye kuba bibi bamwe mu bakozi bagahurira kuri ibi birombe bamwe bagaragaza ko ikibazo cyabo cyanze gukemuka bakavuga ko ntanzego batakibwiye kuva ku murenge kugera ku rwego rw'akarere nk'abakozi bakoragamo n'umusozi bo muri koperative abadatengwana ba Kiziguro twakoranaga na company Runa Limited haza kuboneka ikibazo cy'icyorezo cya coronavirus kibayeho nyuma icyo gihe umukozi wo muri Runa yaraje ari nk'umutekinisiye nyuma yuko Konije bahita afata umwanzuro ibirombe arabisibisha ubu nubwo mubona abakozi hano harimo amasimu 15 yonyine mu birombe bigeze muri 200 abisibishije rero haza kuboneka ko gahunda yuko bafungura amakampani imwe agakora bahita atangura ngo araza n'ubundi arakora atatubwiye kandi twari abakozi natwe baje arabafata mu bikorwa kuri twebwe ako ibyo bikora ubwiro ntiyabasha kubitubwira ngo natwe tubashe gusubira mu kazi twirukanwa gutyo mu buntu tutazi tutanamenyeshejwe tuza kurenganurwa tukamenya icyo twirukaniwe mu kazi kandi ko twari abakozi twabashije kumenyesha ubuyobozi bw'ibanze ku murenge nta kintu babikozeho tubasha no kugera ku karere naho nta kintu barabikoraho Shadaya Koperative batubwiye ati igihe hazaza umushoramari muzafatanya ibikorwa muzakorana baje tugiranye amasezerano turabakira turakorana hashize corona ije icyorezo kije dukorana bisanzwe icyorezo kije bahita baduhagarika turahagarara haciye corona mu gihe iri kugenza amaguru make barangije ibirombe barabisiba barangije baraza bamaze kubisiba abakora baratwirukana ntibaduhaye barudwira itwirukanisha batwirukanye gutyo gusa turasaba ko mwaturenganura mwabigeza ku babishinzwe babikaturenganura twabigejeje ku buyobozi bw'umurenge n'akarere ntacyo barabikoraho abantu 35 buriro bafashe mu kuko corona yaje nubwo bafashe umwanzuro wo guhagarika umusozi batatubwiye ibikoresho byacu abakoresha barabisaba abakozi barabisigarana bamaze kubisigarana bashya n'itegeko kuzajya babigura rwihishwa babigura amafaranga make ashoboka Nta kimwe twabonye twarahombye. Mu gushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bwavuze ko bwakurikiranye iki kibazo bivugaho, bwavuga ko ngo bwagira inama aba badatengwana ba Kiziguro ngo batangiye ari nk'abacukura mu buryo butemewe ababazwi ku izina ry'imparata. Nyuma ngo baje kugirwa inama yo gukora koperative nabo barayikora, ariko ngo biza kugaragara ko ari inama y'abaminisitiri yigeze guterana
igaragaza ko runari ngo okay hari hari gatsibo kubijyanye n'ibirombe ndameya umwanya watugendanye ariko we namushora kugira icyo mvugaho bari bamwe bati meya rwose nari mbonye ubutumwa ati ntave muri studio atatorenganuye we ndasinze ko arenganurira hano ariko ikibazo ngira ngo ndende bamukize mwaba mu murongo ya murakoze cyane ibyo tuvuze byose bikorwa tuyobora neza abaturage bacu imiyoborere myiza niri kwisonga mu gutanga serivisi nziza ku batugana nabagana inzego z'ubuyobozi mu nzego zibanze cyane cyane ndetse no gukemura ibibazo by'abaturage binanzana no kuri iki ngiki iki kibazo ndakizi ndetse ikoperative twarahuye twaranaganiriye gusa icyo navuga mu buryo bwa rusange nuko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu Rwanda ngira ngo inama ya guverinoma hari abo yahaye ububasha bwo kumenya ubukungu dufite mu butaka bwacu abitwa Runa Smelter nibo rero bakurikirana gukora ibyo bita mu ndimi z'amahanga exploration cyangwa gukora ubushakashatsi kugira ngo bamenye dufite umutungo ngani iki nyuma rero yo guhabwa ubwo bubasha n'inama nkuru ya guverinoma banadusabye yuko abaturage bakoraga ubucukuzi mu buryo butemewe twabashyira hamwe bagakora koperative ku buryo icyo gihe cya exploration cyangwa cy'ubushakashatsi nikirangira bazakorana aha rero nyina avuga yuko aba baturage abafite ububasha bwo gukora akazi bahawe na leta ni runa ariko nanone igakoresha abaturage mu byo bakora bya exploration cyangwa clean up ni ukuvuga ngo ni ukuzibura aho bacukuraga aha rero twagiye tubona abaturage bacu cyane cyane bakoraga ubucukuzi mu buryo butari bwo bashaka kugira ngo bakomeze babukore kandi mu byukuri harimo ibibazo byinshi byagiye bitera abaturage bacu birimo kubera ubucukuzi butarimo technology cyangwa se ibikoresho bifatika imisozi yagiye igwa ku baturage bakabura n'ubuzima bwacu aha rero nyina navuga yuko nyuma yo guhura n'abo baturage runa nayo twarahuye turaganira ubu intera isigaye ni ukugira ngo tubahurize hamwe turebe niba runa ishobora kongera kubakira ariko batumva yuko ari uburenganzira bafite ko bashobora kubagarura cyangwa ntibabagarure kuko abafite uburenganzira ni runa gusa ikigo cy'igihugu gishinzwe mine na peteroli nabo batwemereye ko bazaza tugahura na runa n'aba baturage tukaba twakora ubwunzi niko nabyita cyangwa mediation mu ndimi z'amahanga aha rero reka dutegereze nayo navuganye n'abantu bo muri Rwanda Mining Board bavuga yuko bazaza muri iki cyumweru tugiye gutangira ejo bundi bigenze neza twabahuza byashoboka bagakomezanya bitashoboka abaturage bacu bakaba bihanganye ubushakashatsi bwarangira tukabona kujya mu bucukuzi nakoze cyane turagenda dusatira umusozo murasa gufata nk'umuntu umwe mutanga ubutumwa mbere yuko tugera kuri uwo mwanya Trezor dufashe kuri telefone twakirana nka babiri gusa niba hari abageze ku murongo tuhite tubakira uduhamagara gabanye volume ya televiziyo ye cyangwa agiye hirya yayo kugira ngo tubashe kumvikana ushaka kugira ikibazo meya w'akarere ka Gatsibo ikibazo cyangwa igitekerezo uyu ni umwanya muto cyane tugiye kubaha kugira ngo mugire ikibazo mushobora kumaza cyangwa se igitekerezo hanyuma tuze kugenda dusoza ku bijyanye n'ibikorwa remezo twabivuyeho ubuzima uburezi byose nyarwa mwagereje kwisora mu buryo bushoboka keretse kindi mwumva mwabwira abadukurikiye mu munota nk'umwe gusa mbere ko dusatira umusozo bari abaturage no bari batweretse wandi nkuru twabonye umwanya wo kwikurikirana allo BTN allo nyiriwe neza ndi tuvugana muherereye he Hello. Okay, ntabwo dushobora kumvikana n'ujya guhamagara. Hello. Wiriwe neza? Hello. Wiri turakumva? Hello. Okay, ubwo kwanga bw'ibyuma baturebera tukakirana nka babiri sinza akabazo we telefone ye igize urahita twibwira kugira ngo ducunguze uburyo umwete naho uherereye hanyuma ikibazo ushaka kubaza me cyangwa se igitekerezo cyawe. Hanyuma tuite tunasatira umusozo w'ikiganiro cyacu. BTN allo. Allo. Mwiriwe neza?
banyita Patrick. Patrick irere he? Irere mu karere. Okay, ubwo turizura turibira ndibari cyozo kuri technique ukatubira cyatukaje. Hello. Wi. Dasa ku ntego ni ndwerere ihe ikibazo cyangwa igitekerezo cyawe? Wi turakumva. Okay, gira ngo telefone sinzi ndibari ikibazo. Ubwo turizura yadufasha niba hari ikibazo ukatubira cyangwa se niba ntari waje tukamwakira ariko ngira ngo nshobora kuba ari akabazo. Allo BTN. Allo. Wigabanya volume ya televiziyo yawe? Niriwe. Niriwe neza? Nitwa Habyarimana Diogene. Yego. Nawa ndo umuturage wo mu karere ka Gatsibo. Hmm. Nawa ndo mu murenge wa Gatsibo. Yego. Nawa nagira ngo biranshimishije nkaba mbonye meya wacu yicaye kuri televiziyo ya BTN. Hmm. Nange ndumva nishimye cyane. Okay. Ariko ngiye mu murenge wa Gatsibo ariko bavuze ku kibazo cy'amashanyarazi. Halo. Yego turakumva. Bavuze ku kibazo cy'amashanyarazi. Hmm. Twebwe twategereje twarakusanyije nk'abaturage ngo twikururire umuriro mu mudugudu wa Kayisha. Mhm. Ariko noneho tujya no kuri rege batwaka amafaranga 30 byo gukora dove. Mhm. Ariko harimo ibirometero ikirometero kimwe na metero 800. Mhm. Ariko biba ngombwa ko ayo mafaranga yacu yabaye imfabusa twagira ngo dusabe nka meya wacu. Ihano mu mudugudu wa Kayisha njye Habyarimana Diogene ngero bahagere dufite borodire twishyure 30 bidasubizwa. Mm. Dufite na dozi badukoreye ariko iyo tubahamagaye baratubwira ngo ni ukwikusanya kandi aho hantu dutuye mu midugudu ni ukuvuga ngo harimo iterambere ry'amazi harimo n'ibibanza ni ukuvuga ngo ni ahantu hatuwe ku muhanda twasabaga meya ngo tuvuganire ku buryo natwe umudugudu wacu niwo usigayemo wonyine mugera santire na mugera y'amashuri nitwe turimo hagati twoheze mu bwigurye twagira ngo natwe tumubaze icyo cyifuzo yadufasha iki kugira ngo natwe tubone umuturage cyo guhera mu bwigunge. Urakoze cyane Diogene. Urakoze cyane. Urakoze cyane n'abandi bari ku murongo muratwihanganira umwanya watugenda nyereka meya subize kuri icya nyuma gire nk'ubutumwa butu watanga dusoza ikiganiro cyacu. Murakoze cyane ndagira ngo nshimire Diogene. Mubyukuri ngira ngo uko deje nabivuze yaba n'abandi bose ariko babyumvaga ngira ngo twakwihutisha no kugeza amashanyarazi ku miryango myinshi. Ubu icyo dusaba abaturage ni ukugira icyo bakora kugira ngo bagezweho ibikorwa remezo bifuza. Abaturage bacu ibyo basaba ni byinshi kandi ni mu gihe kuko birakwiye, ariko nanone ubushobozi bw'igihugu ngira ngo turabuze uko bungana ntago buba buhagije. Ubu rero turimo turashishikariza cyane abaturage kwishyira hamwe bakagira bicya bikorera leta ikabunganira. Ikibazo cya Diogene rero nacyumvise naho yavugiye ndahazi. Turaza kugikurikirana niba barishyize hamwe hari icyo bakoze biroroha cyane rwose. Ubu naza kuvugana na n'inzego zibishinzwe za REG dufatanye turebe uburyo kidushobora kuba twabafasha kwihutisha kubagezaho umuriro w'amashanyarazi. Dusoza rero nk'uko wabivugaga ndasoreza ku ngingo ebyiri. Ya mbere niyo ngiyo inzira Diogene arimo nuko abaturage gahunda yo kwigira no kwishakamo ibisubizo bakomeza kuyikomeraho cyane. Igihugu cyacu dufite icyerekezo kirimo gahunda isobanutse ariko mu by'ukuri isaba yuko dufatanya ubufatanye bw'abaturage mu kugira ngo twigezeho ibyo dushaka babyumve yuko ari inshingano yacu twese. Icya kabiri ni uko ibyo tugezweho n'igihugu cyacu kandi mu by'ukuri umuntu abona ari ibikorwa remezo bikomeye ni uko dufatanya kurinda ibyo tumaze kugeza ku baturage, yaba imihanda, yaba imiyoboro y'amazi, imiyoboro y'amashanyarazi, ibikorwa remezo bitandukanye bigenda bikorwa. Iyo abantu bashyizeho akabo bakabirinda umuhanda ntubapfane, amashanyarazi ntabangirikane, hari n'abajya babiba insinga
bakajya kuzikoresha ibindi utekereza umuntu kwiburutsinga akajya kugurisha urutsinga ku kiro kandi tuzi icyo dushaka ku mashanyarazi iyo uko ubwo bushake rero bwo kugira ngo bumve yuko ibyabakorewe ari ibyabo ntibumve yuko ari ibyameya ntibumve yuko ari ibya vice mayor cyangwa ari ibya guverineri cyangwa ari ibya ministry ahubwo ni ibyabo bagira uruhare rero rukomeye rwo kubirinda ni nabwo bizaramba cyangwa se babirinde n'ushobora kuba yabyangiza ibyo bintu ko ari ibintu numvaga ari byo ushaka gusorezaho kwishakamo ibisubizo kugira ngo tugere kuri byinshi birenze by'ubushobozi igihugu cyacu gifite no kurinda rero ibyo tumaze kubona ahasigaye inzira turimo y'imiyoborere myiza mu gihugu cyacu abanyarwanda nta na kimwe tudashobora kugeraho. Murakoze cyane meya reka twite tunabashimira mwakoze cyane no kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze rwose namwe turabashimiye cyane. Ni Richard Gasano umuyobozi wa karere ka Gatsibo ni twari kumwe muri iki kiganiro tunamushimiye cyane ndetse n'abanyagatsibo muri rusange mwabyumvise ko intero ari imwe ni ugusigasira ibyagezweho ariko kandi nanone mukoreye hamwe buri wese abigize ibye nk'uko umuyobozi wa karere kanyu amaze kubibasaba shuti bakunzi ba BTN TV namwe mwese reka mbashimire mwakoze cyane ku mwanya wanyu nizera ko mwigome kugira ngo mukurikire iki kiganiro isura ya karere ka Gatsibo nshimiye team technique yamfashije kubanga bw'ibyuma kugira ngo amajwi n'amashusho bagire bimeze neza yaba Irene ndetse na Trezor bamfashije kubanga bw'ibyuma nge ndi Selesa nayo irusha mu boko izindi gahunda za BTN zirakomeje mukomeze munogerwe nazo kandi mugire ijoro ryiza.